University nari mvuye muri Serayi. None se wari ugiye kwiga university utazi gusoma no kwandika? Tell me English, why no, why not right? Nicyo ngo utavuga. Eh? Watangiye kwiba ryari? Ndangije kwiga muri Serayi, muri Watangiye Serayi. Kubomora ryari? Kubomora byene kubomora neza. Bomora, arabomora, cyakora atari Igihe yatangiriye. atari yajya Imageragere. Ariko rero uvuga Imageragere ujya kuvuga ko nabanyeho n'umuntu w'ingenzi kuri we, w'ingenzi we, ariko iyo ushaka kubivuga ubitina kandi umenye ko uzateragera ikirenge mu ki nawe uriyo. Nubonye kuvuga, nongeye kubivuga nzahita mbivuga wa muginga we. Udafungwa. Nta muki? Nta mugabo udafungwa. None ko numva akunda kubimira kandi uzi ko nta mugore ugira? Njyewe warambwiye ngo wabyibushye Imageragere. Oya, abyibushye haviriye Imageragere. Oya, wongeye nabyibushye bamfu, oya, nagiye. Ubwo Safi ni munini we, uzi ko wagira ngo umeze umube ugire gutya. Uzi ko umeze nk'intumbi. Ako kantu nikabuvuza ah Nyamabondo uramuzi? Oya, Nyamarondo ibyo avuga ni kazi ke, ntacyo bintwara njye, ntacyo byantwara, ariko ujya uvuga nujya ujya gutura umube, jya ugira ikinyabupfura, ugire gutya. Hey, ntabwo ari byiza. Majyaruguru. Umva nkubwire. None iwanyu ni? Papa wanjye avuka mu majyaruguru, mama wanjye avuka hano hakurya ku Kamonyi. Ni ukuvuga ngo twebwe mbere njye navukiye i Kigali man, mvukira Kicukiro Santere. Noneho jenoside ibaye iwacu batera bombe, abana twavukanaga barapfa, na papa ngeze ko napfuye, barahunga, na mama wanjye nanjye nzi ko yapfuye. None buriya mama wanjye namumenye 2003, papa wanjye mumenye ejo bundi 2013, urabyumva neza? Noneho uruvuga ngo twari dufite inzu mu Kiyovu, mama wanjye abariho yimukira mu Kiyovu, baje kuhasenya ajya ibatsinda hariya mujya mukorera hariya kuri Ararume. Hariya kuri Inyuma yaho nuko twageze hariya hose, urabyumva? Ariko ni ukuvuga ngo ngewe buriya natangiye gutwara indege. Watangiye gutwara indege, ceceka. Natangiye gutwara indege ya kajugujugu mfite imyaka 5. Kajugujugu yihese? Kajugujugu rokobuteri. Nari kwiba Kwiba. Nabitangiye nari mukuru, nagiye kwiga muri Channel ni iya Safia TV Show. Ya tubahaye ikaze, twongeye kwagarutse. Murabona ibintu ni sho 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 sho, ni moto moto. Ndi kumwe na wa muntu muganga yandikiye vya bindi. Ah! Nkaba ndi kumwe n'umundi muntu. Yarabinyandikiye pe. Yitwa Nyamaryose, Nyamabondo OG. Yongeraho Gikeri. Afite channel yitwa Nyamabondo. Ntabwo nshobora kuvuga kujya kuyivuga. Nabigutumye. Ariko ntukiyemere. Vuga ibyatuzanye, dukora ibyo dukora. Mukore subscribe Mwajyaga kwa muvuga ngo Nyamabondo. mwabuze abagabo, ntabwo abagabo twageze hano buzuye. Bakobwa muri Kigali mwari mwarabuze abagabo, mwari mwaragumiwe, mwambuke ku Ruyenzi, abagabo baribunze. Dore Bishobora bamwe kuba uyu bamwe mugabo. ngabo imbere. Mishu, si wishimye noneho? Ya, twongere twagarutse. Bakunzi banjye, nkomeje kubashimira abakoze subscribe, mwarakoze, n'abatarayikora bayikore. Ni ukuri Imana ibahe umugisha. Mishu, ndumva nawe yavuga ijambo rimwe. Njyewe nyine nk'ibisanzwe hari ibintu muganga yanyandikiye, ariko ntabwo mbiheruka. Njye nk'ibisanzwe. Ariko noneho ndashima n'Imana ko ku Ruyenzi makuye umugabo. Ngarabomora. Nakomeje mbona ukuntu akikandisha mu mabere, mu mukondo, mu mugongo. We, ntiwongere kuzamura, uzi ko ugeze gutya akagira ngo urasuze. Mbega garibonike! Njye nisiga parufe ihenze ya parufe. Mana, ntabwo nzi ngo yanditseho gute. Uzi ukuntu handitse? Ntabwo nzi ngo yanditseho gute, ariko Kirunyenyeri nisiga we. parufe ihenze. Umusore wamujyanye yari yambaye ngo uzandinde we, tuzandinde gukura. Nyamabondo, vuga ariko. Ariko se shamani, ibyero ziriye? Teri bagiye kuzizana. Where is beer? Every day I am coming here. Nyamabondo, tuguhaye ikaze kuri Safia TV Show. Umuhaye ikaze kandi n'ubundi masanzwe. Oya, Nyamabondo n'ubwa mbere akoze kuri Safia TV. Ni ukuvuga ngo ikigaragara cyo Safi nawe ntabwo agifite ibintu byo Oya, none se sibyo? Ni ubwa mbere ukoze kuri Wabonye Safia. umusore mwiza none watangiye kumera Oya, amaguru. njyewe nikundira Kandi ntabwo uzi ko njyewe ushaje. nikundira abasaza, ntabwo nkunda ubusore. Abasaza, nta musaza wakwemera. Bazaza kuba bashaka andayitire kubera ko bafite amafaranga. Iyi nazo musaza ajya gufata izindi rubagimande. Eh, ngende umukecuru. Dore abantu bari nawe rubagimande zigenda. Oya, Wenda sha. mico ntabwo zirazi. Ariko rubagimande. Shawura umwana mubi. Safi nako Clever. Izi si rubagimande None zigenda. se 39 ubwo ni rubagimande gute? Muvugishe ukuri. Mukanye navuga batarana. Njyewe Ntago abizi. 130. None se mu biro? Mu biro niho babonera. Buretse wumve. Bivuge bibare. Oya ibyo by'ibiro wapi? Ibyo by'ibiro wapi? Ibyo by'ibiro wapi? Amabondo ntabwo abashije kwihangana. Fata shabyo, fata ibyo. Oya nukuri ntabwo. Yewe sha ndarakunaniye pe. Ndara musaza ratongera no. Ndarakunaniye. Frere namutumye mu musaza twakemura hagati. Zigara si 5 se. Mugura shire ebyiri. Nyamabo ntabwo birya wenyine ndataraho turebe. N'imbere y'Imana ngiyagize umuntu ndira ku nyama ndahita naciraho. Ndatango. Akose mwagiye. Byeri mana ko mfite umuntu nayiguriye nshaka kuyiha. Nacyo. Muryohe akose nyamabo ubwo kurya kwawe bizarangira ryari? Sha nakubeshye. None hari igihe urumva. Ni 5 man. Ni 5 muhumure rwose mwageze muri burarirwa. Nase nangomesha. Nge fanta nge muyikonjeshe ikonje fanta. Fanta wanturiwe. Anywa sikoro. Anywa fanta wakintu. Wakinyogotewe. Barabanga imirimo yashumwe n'Uwiteka umuntu anywa akantu. Yego mumeze mutese mwari muraho. Shamva mbone yende nishimye kumyakiriye kuri Safi ya Nyamunene mugenzi wanjye. Ariko urawe yise Safi Nyamunene. Inde. Ko na fisi Nyamunene. Oya. Hakabona Nyamabondo Nyamunene. Reka ibyo no kwiragaho umufu. Byara kintu kibaje kurusha ibindi. Metero imwe ugenda utega moto. Rero ibintu byo kugenda sinjya bishobora. Ako mishu umenye umunsi. Ninde bavuga se ubundi wo nguwo? Menye umunsi mishu bara yo bombo. Ubu yandutiriye ibyeri. Imbarsha ubu Yesu yandutiriye ibyeri. Yesu yandutiriye ibyeri. Inyi. Yesu. Yesu we urakomeye. Ako se mwagiye manyamabo wagiye ugabanya igifu koko. Anyamabondo ako nyamabo. Wagiye ugabanya igifu. Uziko hateye inzara warya n'umuntu. Hano hari n'amashamburi. Mishu ntagitashye. Mishu ntagitashye ako naragowe mara. Aha. Se ndabuza aho mera nahonje. Barimo kuvuga ngo nta myuka ufite ngo murarara. Ariko se ubundi reka nkubwire Mishu wamukunze. Vugira nyine wamukunze. Nawe winjira mu murongo w'abiyahura. Iki ni igisasu. Mishu afite cya kirwara bita goa we. Igisasu ngurakunda. Goa we. Uri tayari kuryemera? Ibaze ni buri munsi buri munsi akasemani buri yanuze muganga kandi. Kubera ukuntu muganga yanyandikiye imibonano mpuzabitsina. Mani sho. Ndakubwiza ukuri uriya muhungu yabagowe buri gitondo. Buri nimugoroba. Sha nta myuka ufite no mwana uzi ukuntu nta myuka ufite pe. Mwana muza yitaje mwana mpuzabitsina. Cyakora ikiganiro ni sho. Aho muganga ari yakwandikiye zira gahunda. Ubona indwara y'umugongo isa nk'iyo arimo irakira. Iyi ndwara y'umugongo iri kugenda ikira, ubu umugongo umeze neza. Kubera iki? Nazo Safi yagera mu rukenyerero. Mu rukenyerero hagira. Ntagira se of course byo barabyumva. Ndabemera. Aba mama nabo baratubyara, nabo ndabakunda. Abagabo? Abagabo bose wabura wabanga gute? Rega abagabo batariho nta twaba tubayeho nabi. Urabona hano twicaye niho nahungiye. Hehe. Aha ngaha. Wahunze ryari? 94. Hano hari mu rutoki. Ariko rero nawe ajya ncanga. Umwanya umwe ngo iwabo ngo ni iwabo ni mu majyaruguru. Tuve Kigali nitwaciye. No kuvuga ngo twaraje twacaga ibice cyane epfo kuri Nyabarongo tubizana. Ariko shanya mabo wagiye urakunsetsa kuko. Ayiwe. Aha ngaha ni wowe wahungiye. Gize duteka soya. Tujya gutema ibice cyane hepfo tukaza tukabisekura tukabivanga n'amasaka ibyo bitaga inkamuri. None se ubundi wowe iwanyu ubundi nyirizina ni hehe? Aho mvuka iwanyu buri munsi uvuga ngo impamvu rero wagize ngiye n'izina ku Gisozi, avuga ngo iwabo ngo ni hano inyuma, ngo iwabo ni ku Gisozi, twaba turi ahandi hantu ngo iwabo ni mu majyaruguru. Umva nkubwire, none iwanyu ni papa wanjye avuka mu majyaruguru, mama wanjye avuka hakurya ku Kamonyi. Ni ukuvuga ngo twebwe njye navukiye i Kigali man, mvukira Kicukiro santere. Noneho jenoside ibaye iwacu batera bombe, abana twavukanaga barapfa, na papa nzi ko napfuye, barahunga, na mama wanjye nanjye nzi ko yapfuye. None buriya mama wanjye namumenye 2003, papa wanjye mumenye ejo bundi 2013. Urabyumva neza? None uruvuga ngo twari dufite inzu mu Kiyovu, mama wanjye abariho yimukira mu Kiyovu, baje kuhasenya ajya ibatsinda hariya mujya mukorera hariya kuri Ararume inyuma yaho, nuko twageze hariya hose. Urabyumva? Ariko nuvuga ngo ngiye buriya natangiye gutwara indege. Watangiye gutwara indege? Natangiye gutwara indege ya kajugujugu mfite imyaka 5. Kajugujugu yihese? Kajugujugu rokobutere. Nari kwiba nabitangiye, nari mukuru nagiye kwiga muri university. Nari mvuye muri Serayi. None se Serayi wari ugiye kwiga utazi gusoma no kwandika? Tell me English. Why no, not right? Watangiye kwiba ryari? Ndangije kwiga muri Serayi. Watangiye kubomora ryari? Kubomora byere kubomora neza. Igihe yatangiriye. Ariko rero uvuga imageragere, ujya kuvuga ko nabanyeho n'umuntu w'ingenzi kuri we. W'ingenzi we. Ariko iyo ushaka kubivuga ubitina kandi umenye ko uzateragera ikirenge mu kinawe uriyo. Nongeye kuvanga, nongeye kubivuga. Nzahita mbivuga wa muginga. Nta muki? Nta mugabo udafungwa. None ko numva kunda kubimira. Kandi uzi ko nta mugore ugira. Warambwiye ngo wabyibushye imageragere. Oya, abyibushye aviri imageragere. Oya. Wongeye nabyibushye bamfu. Oya nagiye. Uko Safi ni munini we. Uzi ko wagira ngo umeze nki uzi ko umeze nk'intumbi. Oya, Nyamarondo ibyo avuga ni kazi ke, ntacyo bintwara nge, ntacyo byantwara, ariko ujya uvuga nujya ujya gutura umube, ujya ugira ikinyabupfura ugire gutya. Ntago ari byiza. Oya, nge ntago njya ntukana. Uyu nguyu ntago namutuka. Avaye. Urimo kwijija byorohereza ku ruhande kandi mukanya uri umuririmbyi. Ngewe urangiye mva ngukwisukuza. Rega buriye fo kwiyubaha. Ngewe umva ikosa ntakora. Umva agiye ikosa ntakora. Icyambere no kwiyubaha. Umva ikosa ngiye ntakora. Sinzishira ku bantu bazafata uko ari cyangwa uko ntari, ariko ni ukuvuga ngo niba imirimo yishimwe no kubera ko mishu yaragangitse zagezemo. No mata. Ni nyinyi zagezemo. Mary. None se ubundi Nyamago uwagusubiza iwanyu wajyayo? Iwacu se ni kure? Mwama amazi yo kunywa. Wajyayo? Oya ntacyo ibyo birata birahagije. Wajyayo wagusubiza iwanyu wajyayo? Iwacu heza. Mwama amazi yo kunywa asanzwe. Iwanyu ku isambu. Man uzi iPhone bari banyoherereje? Yaraje imaje kuzina kubera ko nta nuza yari iriho bayisubizayo. Buriya twavuganaga bagiye kuyina none ubu bagiye kohereza neza. Yewe ubu Nyarudindiri yaza kuba ari abari mwara aribyinira. Nyarudindiri kabaye. Nyawe ubwo rero nzama you so much. Abakunzi bacu rero nuko tuba tumeze, ubundi tuba dushaka gutera vibe turyoshe. Dore none nazanye Nyamabonde mu visu nukora message. Ariko se karaga ngo nawe akunda abakobwa, reba ukuntu uri murajya kurura mukobwa. Oya yafushe. Oya ni yuyu nguyu. Sibyo nababwiraga. N'uyu nguyu umupfundira umwe yinywera. Oya rata ngenda banza ndye. Oya urabanza urye. Shafata abawinywera kaba ndabanza ndye. Ubundi kamubwira umuntu ahava akagera uhishura. Oya ngewe ndabanza ndye. Ntabyo nemera. Urabanza urye mbere yo kunywa. Ako mwagiye muri akakunsebya mwabyana. Akose kunywa inzoga ni icyaha. Oya kunywa inzoga si icyaha, ariko ngiye ntago nayinywera kuri kamera. Wagira ngo ni urumogi ugiye kunywa. Rega mumenye ko ngewe niba udashobora murimo kwikarakasa mu biki. Ngera mba ngomba kugaragara uwondi n'umugabo uzankunda akamenya misho ateye aca. Shana nigeze kumubona kuzarongora umukobwa wabyaye. Noneho Mishu biramubabaza, ariko no nyuma nanjye abantu bajya barajya nk'umukobwa yanyandikiye muri komantere ngo ndagukunda, none agahita amubwira ko ikintu twapfuye ko wavuye ngo ntabwo warongora umuntu wabyaye, kuko abakobwa bari mu Rwanda bose barabyaye sha. Ni ukuri kw'Imana. Kubyukuri ngo ushaka umuntu wabyaye ni byiza, kuko oya gushaka umuntu wabyaye ni byiza, kuko ntabwo warongora umuntu utarabyaye nyine. Ibyo bibuganje. None se sibyo? Bibuganje. Na ushatse umuntu wabyaye buri shwadiri ko agomba nawe kukubyarira. He. Uzumu atakibyara. Nasa Mishu yaraboneje. Ako Mishu mwana mugore. Mishu yabagoreweho kweli. Yabagoreweho man. Eh. Oya nagomba murana buri munsi. Nikire. Eh. Oya ari iminsi cyangwa akoresha agakingirizo. Ese ubundi udukingirizo, ese ubundi reka mubaze, ese ubundi udukingirizo turi ku isi ni tungahe? Udukingirizo turi ku isi ni tungahe? Wowe kose we mbabure umbwire. Reka mbaze bano bagore ahubwo we ngo umuntu atwitira mu gapira. Igo none se kankubaze. Usiruje kugura umuntu wagashatse urakabura. Ande wowe agapira urakabonye? Nkapira nkayo. Sinabwo muragashaka mukakabura se? Ukabona ukabura ugashaka ukabura he? Ndabizi se. Mwimbere hasi mu majyepfo. Oya mukara agapira. Bitegwa n'ukuntu. Bitegwa n'ukuntu. Kereva bamuguriye. Bitegwa n'ukuntu. Iriya bori ibi. No. Oya munyuramo hariya. None twe tujya kuri kamera tuba twararundumutse. Twe tujya kuri kamera tuba twararundumutse. Kandi daruriya niwe utwicaza imbere ya kamera. Umva Nyamabonda aragira ati ufite agapira ushobora kugasamiraho, birashoboka ko wagasamiraho. Ubu se wahura na Kereva ntahita yigutera ngo umwana aza agafite mu kuboko. None se uramubona ataravugiye bugiye mu gapira. Twe twavuze agapira katabaho nta nubizi ko bikorwa. Twavutse bakibyara abana 15 17. Ese Kereva wavutse pampa iriho. Hari amaranje cyane. Oya bamukubitaga ikigoma. Hari ibigoma. Abantu bavutse ari ibigoma ndabasuje. Gardene na kera zabaga siza nonaha. Na mbere zabaga. Bazitaga ibinyoni. Bazitaga ibinyoni. Cyura mwaka ariko zabagaho. Kera byari byiza tumesa mu maranje, ariko nabyo byari umwanda kumesa amabyi y'umwana, byari umwanda. Nawe nushaka umwanda arafuha. None Nyamabondo wewe wavutse bakwambika ikigoma? Je mana navukiye mu baboss. Je naravutse maje kuvuka bakira mu baminwari. Wari mu minwari? Nabonaga n'abaminwari. Cyangwa mama yabikoranye n'umuminwari ahita kubwira. Navuka nsa gutya se. Nukuri ko Imana njya nkubona nk'umuminwari nuko. Abaminwari baba ari abazungu. Oya ni ibikara. Oya. Aba Bangladesh. Abaminwari ni ibikara. Ego man. Abaminwa umva Kreva. Abaminwari ntabwo bari ibikara. Sindimo. Bose kankubaze. Minwari cyo bisobanuye? Minwari ne babandi bari bara. Oya. Ni kuva ingabo za UN zabaga mu Rwanda. Nuvuga ngo rero baba barimo ibice. Hari aba Bangladesh, hari abahinde, ariko mu Rwanda ho mama bamukubisa aka mu majyepfo. Uri kumva? Kreva mama we yaryamanye n'umuminwari. Ahita abyara Nyamabondo. Mabura agereye mu gaheneke none yaragere baranywa Primus. Reka ndivuge. Yese byakabati. Ngo mabuja hari wanywa gaheneke none ngo inywa cya Primus. Yajaga. Babuja Imana. Twajyanu. Mabuja Imana ijye umugisha. Yanywere na Heineken. Uyu nguyu ukuntu ameze. Ubundi ukuntu ameze nawe ajyana n'ibihe tu. Ujyana n'igihe. Nyina wawe unywa Heineken ifite ibihe. Heineken? Ako wari waburi kumwe na mabuja, reka oya babasubize. Waburi kumwe na mabuja. Oya, waba uri kumwe na mabuja ukanywa Primus. Oya, unywa icyo ushaka. Iyo uri kumwe n'umuntu ukwishyurira, unywa icyo umutima. Ariko hari igihe unywa, hari igihe Oya, utumye twajyana baribaraguje ngo nyamabo ukuze arindi nzoga nywa, ndavuga ati ntayo, ati nihenike. None Primus arimo arebera nk'ingwi muri jisho. Ubu ngubu reka nkubwire. Nisho. Clever. Narazikuguriye nyine twasohotse. Ya, iminota irarangiye. Nacungana n'ikirere kuko. Ya, ubwo rero twari byarakagaruka, twari tuje guhasho abafana bacu, mutubabare aho tutitwaye neza, ariko ntabirenze. Oya, hari igihe nka Ubundi se hari uwo urigiwe? Anyamabondo yantutse kandi abafana banjye ntibabikunda. Bagututse ngwiki? Ngo wagira ngo ndikise. Ndikize. Urimbuka se? Nakagaruka, bye. Njye ndashaka kuzikorana nawe turi muri mood. Tutaje muri izagara.